umwana wanjye ari simbaje kumwotsa simbaje kumuheka ndamubona ngarira uye nibyo nyine ntabwo mbaje kwegera umuriro ndirabyimba kurushaho ndabyumva ntegereje urupfu keza nta rupfu kubera kumva Sama gusa uzansabira abantu bose imbabazi Sama si wizera Imana si kandi susenga uve hano nsengeye nihana ibyaha byanjye abantu bose nahemukiye bambabarire Sama susenga naho gukira byo ntabyo keza Samantha ngaho nyumva susenga ndabona n'ubukwe butakibaye oya ntabwo bishoboka ko ubukwe butaba take ntabwo pe none se ubukwe niba buzaba kuwa gatandatu w'ikindi ukabubona ameze gutya simbasha guteka simbasha gufata umwana ubu ngubu niwe kibazo simbasha kumwonsa ibintu byose ndi kubabara bivuze ko atakibasha no konka nk'uko none se ronka gute ndi kuribwa indirandya ariko si ubwoko ndazirikiye Imana amenye yanyibagiwe noneho ikibazo Imana ntiyakwibagirwa gusa basi nujya kugenda unekera uturyo mbahaye ikaze bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Keza TV show nk'ibisanzwe nongeye kubasuhuza kandi mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi ku wundi reka nizere ko mumeze neza mwese aho muri abari mu bihugu byo hanze mwese bigiye bitandukanye ndabasuhuje ndetse n'abari mu Rwanda mwese tubahaye ikaze uyu munsi rero murabizi ko muri iyi minsi hari twari turi kwitegura ibirori bya Samantha ndetse na Gilbert murabizi ko bafite ubukwe ariko nyine nkuko bijya bivugwa nta bukwe bubura kidobya ngira ngo muri kubibona nta butaha butagezwe intorezo niko nabyita ariko kubera Imana byose bizagenda neza nagiye gusura Samantha mu rugo ejo yarampamagaye murabizi ko haciyeho iminsi tutamuganiriza kubera nyine imyiteguro y'ubukwe bukwe burimo ibintu byinshi na stress igihe rero cyarageze asa n'umuntu wihugiyeho nyine urumva mu bintu by'ubukwe murabizi ni byinshi ariko nge nkumva yuko ameze neza nyine ari uko bwatumye aba busy cyane ariko ntabwo byari byo gusa ahubwo haje kuvamo n'ikibazo cy'uburwayi ariko ntago nabimenye ejo nibwo yampamagaye numva ijwi ridasohoka ambwira karembye arambwira tuzaze kunsura undebe nyine nkubwira uko byagenze n'abantu badukurikira babibona impamvu n'ubukwe wenda buramutse butabaye bamenye uko meze n'icyabiteye naje rero nibwo nkihagera kugira ngo murabona ko uko ameze nyine ararembye ararwaye ariko arajya agerageza yihangane mu ijwi wenda ritoya arajya yihangana wenda tuvugishe ajya nsubiza kugira ngo tubashe gusobanukirwa neza uko amiriwe kuko ari no mu rugo wenyine murabizi ko umugabo nyine nabo bari mu myiteguro ye ubwo rero niyo mpamvu ndi hano Samantha uri kunyumva ariko wenda noneho urajya wihangana ukoresha wenda umwuka muke ariko udusubize kugira ngo tubashe kumenya neza uburwayi ufite cyane cyane ndi kubona inda sinzi niko bimeze ndabona inda yarabaye nini sinzi niba utwite ariko uradusobanurira mbere na mbere urumva umeze ute uriyumva gute bino bintu bimaze igihe pe banyine nuko nanze kukubwira ariko nabona bino ari ibintu bizahita birangira byatangiye igihe tujya mu rusengero kwerekanwa tuva mu rusengero iwanyu nyuma y'uko tuvuye mu rusengero umunsi ukurikiyeho nibwo natangiye kugenda mbyimba inda ariko nyine nkabumva nyine n'ibisanzwe n'uburwayi busanzwe ko n'abana bajya babirwara ndabanza kwivuza birangire shize nk'icyumweru rero mbona birakomeje nyine njya kwa muganga baransuzuma bafata ibizamini byose ugasanga ibisubizo byose biri negatifu buri ndwara ndabona ndetse ko numva ndi kubabara inda numva iri kugenda ibyimba kandi uko ibyimba no mu nda harakurya se mu nda nkaribwa cyane nyine nagiye kwa muganga numva ari nka amibe cyangwa se nyine inzoka biri aho nyine bari bumvure bakampa imiti ngataha umunsi wa mbere njyayo bampaye imiti ndataha rwose bampa imiti myinshi ndanywa imiti nyimara aho kugira ngo nyiraho ubwo ndushaho kugenda ndemba subirayo bahita banyandikira kujya guhura na dogiteri ngaca mu cyuma waciye no mu cyuma by'ukuri banyujije mu cyuma dogiteri arambwira ati nta kibazo na kimwe ufite basanga mu nda inyama zose zo mu nda inyama zose zirakora nta kibazo nta mibe nta nyama mbese nyine basanga ameze neza
ibisubizo mbishyira muganga nawe buri icyo ankorera numva se niba ibisubizo bitanga yuko umuntu nta kibazo afite ntabwo bakomeza kumpa imiti kandi n'ubushize barayimpaye ikindi bakuvura. muganga yarambwiye ati taha urebe uko bimera nyuma y'icyumweru n'ibyanga uzagaruke. Ariko mu by'ukuri ndeba gusubira kwa muganga se ndasubira kwa muganga imiti bamaye ntacyo yamariye naciye mu cyuma basanga ndi muzima. Ubu nanjye byaranyobeye pe sinzi ubu ngubu sinzi uko bimeze nyine ubu none se uko bukeye n'uko bwije uko inda yari imeze uno munsi ejo siko ibimeze iba yahishiye noneho igenda ibyimba buri munsi. Ejo warampamagaye umbwira ngo urarwaye ariko ngereranyije iminsi yari ishize njye buriya numvaga uri mu myiteguro y'ubukwe niyo mpamvu nagezeho nawe ndavuga ni Samantha wamuganire reka ngendeka kumuhamagara kuko ubu ngubu ari mu bintu byinshi byo kwitegura. Ese kuki ukimara kubona ko utangiye kuremba kuki utamamagaye cyangwa se ngo nyine umuntu amenye n'ikibazo ufite umuntu abe yanagira n'icyagufasha wenda abashije ukabyerana kugeza aho nyine warembye kugeza hano kugeza hinda umeze ngenda kubonye ngera ngo uratwite ndavuga se Samantha ejo ndi ko twari kumwe mu rusengero aka kanya twisinda ingana gutya. Numvaga nzakira numvaga mfite icyizere ko nzakira ariko n'ubundi uzakira kuko nabonaga nyine ari ibintu bitari grave. Imyiteguro nari nyirimo bigeze kure nyine mbona rwose biri hafi kurangira mbona uburwayi buri kurushaho kwiyongera ubu sinasohoka mu nzu abantu babona ngiye nko kubyara kandi none ikibazo si no kubyimba ahubwo ikibazo ni uko ndibwa ndaribwa nkababara mu indikandya nyine nkaho ndababara kurenza birumvikana. Hanyuma ikijyanye ku burwayi bwo turabyumva ariko hano mu rugo ndabizi ko ubana n'umwana wawe nta wundi muntu masanze hano mu rugo bimeze bite ubasha kuhaguruka se ugateka utwo turyo ubasha kwita ku mwana uri kubigenza gute muri kino gihe nyine umerewe gutyo? Mana by'umwana byo bireke n'ibindike ubu ni ukuvuga ngo umwana abaturanyi nibo bamufashije kuko simbasha kumuterura simbasha kumuheka urumva indirandya nta kintu nyine nshoboye. Ubasha kugira utwushyira mu nda se? Kurya nyine ndagerageza abo baturanyi nyine bamaze kumenya ko ndwaye bamaze iminsi babona nasohoka baza kureba basanga ukomerewe nyine ubu barateka uwihishije mbere shyira mu gasahani akanzanira ibiryo agatereka hano nkagerageza nkarya. Umwana nawe nyine bari aho nyine bakamuha amata akanywa n'ibiryo akarya baba bamumfashije nyine n'abaturanyi bamugufasha. Naho njyewe nta kigenda nta muntu nekera nazo urabizi nta mukozi ngira sinajya kuzana umukozi nta n'akazi gafatika mfite. Ibyo nabaye mbyirengagije kandi umwana umwe ntabwo yananira kumwifasha ahubwo ni uko nyine yabaje mu bibazo by'uburwayi. Hanyuma se umugabo hari icyo abiziho byibura amuhamagara amumenyesha? Wumva ubukwe butera stress ari mu mijagararo y'ubukwe njye niyo mubwiye ko ndwaye ishobora kuba wumva ari ibintu byoroshye ntabwo nyine yumva ko ndembye kuri rwa rwego ntashobora kugira icyo nkora. Nk'ubu ejo nari mfite umwuka muke ndamuhamagara ndamubwira ariko rero nyamara ndarembye ntabwo ati washatse kujya kwa muganga ndamubwira kwa muganga byaranze ubu naho Imana ndindiriye urupfu cyangwa se ubuzima bugakomeza n'ibyo ngibyo urimo ushatse wabireka kuko njye ndabona n'ubukwe butakibaye. Oya ntabwo bishoboka ko ubukwe butaba ntabwo pe none se ubukwe niba buzaba kuwa gatandatu w'ikindi ukabubona ameze gutya simbasha guteka simbasha gufata umwana ubu ngubu niwe kibazo simbasha kumwonsa ibintu byose ndi kubabara. Bivuze ko atakibasha no konka nk'uko none se ronka gute ndi kuribwa indirandya ariko si ubwo ko ndazirikiye Imana amenye yanyibagiwe noneho ikibazo Imana ntiyakwibagirwa. Gusa basi nujya kugenda unekera uturyo wenda kutwarura nkagabura umwana ntabwo byananira ariko sinashobora guteka kwegera ibyiro ndegera umuriro nkumva indi igiye gushwanyuka. Birumvikana ntacyo ibyo ngibyo birumvikana kandi naho ubukwe ntabwo ubukwe ntabwo ubukwe burahari musengere munsabira abantu bose imbabazi abo naba narahemukiye numva biri kwanga. Ubukwe burahari humura. Oya bukwe ntabwo ahubwo
munsengere nahe neza. gusa se ubaye iki kano kanya Namaze kwiheba niyakiye. kurwara ni ibintu bisanzwe Ubona ntakibasha humura. konsa umwana wanjye byarangiye Keza. Birababaje Sama sibyo Naguhamagaye kugira ngo uze untangarize isi ko birangiye. Sama waretse kuvuga amagambo mabi ko Ihangana byanze. ihangane urarwaye ari kuzakira kandi ikindi iyo umuntu arwaye uburwayi Keza umwana wanjye. Ubu se umwana wanjye ari simbaje kumwotsa simbaje kumuheka ndamubona nkarira. uye nibyo nyine ntabwo mbashe kwegera umuririndira byimba kurushaho. ndabyumva Ntegereje urupfu Keza. nta rupfu kubera kumva Sama gusa uzansabira abantu bose imbabazi. Sama si wizera Imana si Hano susenga uve hano nsengeye nihana ibyaha byanjye abantu bose nahemukiye bambabarire. Sama susenga naho gukira byo ntabyo Keza. Samantha ngaho nyumva susenga ndasenga ariko basi unyatuze nihane. yego ndabyikora usengera Imana intwara amahoro kandi nabwo nitantwara nzaza nshime. Samantha kwa muganga byaranze abaganga barambwiye ngo ningende ntegereze. uvuze kuko tegereze muko babikubwiye noneho ubwo dushake indwara urwaye yariyo buriya kwa muganga ubwo bayibuze nayo barayibuze nayo nanjye byanyobeye n'indwara z'amayobera. yego barayibuze ariko buriya reka nkubwire ikintu cyose cyaje kikakurwa nabi ku mubiri haba hari impamvu kandi ni n'uburwayi niba ari indwara uko byanze bikunze izamenyekana kandi indwara iyo yagaragaye urakira. ikibazo uko iminsi ishira ndi kuremba uko iminsi ishira ndirabyimba. Kwindi byimba sindyama ngubu mu kanya biranga nicara nkigaragura umwana wanjye ndamureba agahinda kakanyica. ukuntu ugiye kumusiga ukuntu ugiye kumukura kwibera uruhinja. Keza afite agahinda. ndabyumva pe uragafite yanjye sindakora iki gusa Imana yo mu ijuru nakoreye izampa ijuru izagihera ijuru abonagiriye neza bazasabira umugisha. Sama wivuga amagambo yo kuraga ntabwo ugiye gupfa sibyo byanze urakira. ejo hari abamama basuye ndababwira barambwira ngo nzajye kwivuza mu binyarwanda iyo simazi ngo nzarebe ko hari abantu baba baramumanyije ibyo simbizi shake gusa kumerewe. yego gusa nanone iyo kwa muganga babuze indwara ikabura burundu uko biba bimeze kose ugaca mu cyuma bakabura indwara baba barakuroze nyine ibyo birumvikana. abo bantu nimba barabikubwiye nta kindi kintu twarenze ubwo nyine ni uko byagenze kuko kwa muganga niba barabuze indwara bakasanga nta kibazo nyine ikibazo ubwo ni icyo ariko komera wicika intege udatuma n'umugabo aho aramenya amakuru naho agacika intege kandi uzi ko nyine dufite ibirori. kumva biroroshye arakomeza imyiteguro kandi imyiteguro ntabwo azi ko ndembye azi ko ari ibintu byoroshye. urumva wowe ushobora kuba warimubwiye akumva ko ari ukurwara bisanzwe ngewe ndaje ndamuhamagara urumva musobanurire mufotorere nuko umeze buriya waramubwiye ngo urarwaye yumva ko ari bya bindi umuntu arwara akarwara umutwe akarwara malariya ariko atazi ko ari indwara ikomeye. rero wowe ngenda ndamuhamagara ndamufotorera ifoto arebe uko umeze hanyuma abone ko indwara urwaye ikomeye. nawe wenda ari mu myiteguro ariko imyiteguro ntabwo yayikomeza kandi nawe umugeni we utameze neza. Ashobora kuba azi ko norohewe kandi ejo namuhamagaye ndamubwira biri kwanga aranyihorera arambwira ngo ninihangane yumva ko byoroshye kandi iyo myiteguro ntazi ko itakibaye ntabwo ikibaye ke ntabwo iba. Samantha mbabarira imyiteguro ntayihari amaze kwiyakira sindakora iki Sama wambabariye basi ahubwo amafaranga amaze gutanga amafaranga y'ibi bintu maze gushoramo ngo ndi kwitegura ubukwe yamenye ko nzaremba nari kuyivuzamo. oya humura n'ubundi urivuza kandi urakira sibyo wikicuza amafaranga watanze ngo kuko n'ubundi ubukwe bugomba kuba. ubukwe buri kuwa gatandatu ke none umugore ukuntu umeze nta n'agacu ko guhinduka. mana ndabizi ko ubukwe buri kuwa gatandatu ariko kuza uzaba wakize Sama kandi ni wiheba Sama sura umukristo bahizere bazi bwa nyuma na nyuma izere wizere ko Imana igikora ku munota wa nyuma. niba Imana yarapanze ubukwe ikaba yarabuvuze ko nzajya mu bukwe ntabwo nabasha kwambara ikanzu uzaba warakize. iriya kanzu nabonye ibifashe mu nda nayambara ndi kuribwa inda sinumva byakunda. urumva uzaba warakize basizere bwa nyuma sibyo abantu nicyo tuberaho
abantu tuberaho gutabarana sibyo nimba warivuje bikanga abanyarwanda nyine abavuzi ba kinyarwanda barahari tujya tubabona twese turagerageza tubaririze twumve uburyo ushobora gukiramo nyine n'uburyo umuntu yagufasha ariko wikiheba ngo bari abanyabavuzi numva ngo baca amafaranga y'ikirenga ayo mafaranga azavaye ko nashiriwe nta cyizere nta byiringiro niyo mpamvu mubwira ngo ntabihari Samantha amafaranga akemura ibibazo ariko ntago amafaranga yabura ku buryo wagezeho uvuga ngo urihebye ngo birarangiye burya umuntu abaho kubera abantu n'Imana niba ariyo yemeye ko ugomba gukora ubukwe ugomba kuzabukora Imana niba ariyo yemeye ko iki kibazo iki kigeragezo cy'uburwayi cyiza izuko izajya ikemura kikarangira ishobora gukoresha abantu sibyo ahubwo iki tugomba kumenya ni nashaka kukubaza ubundi turabizi ko umugeni nta hantu aba yemerewe kujya hose ahantu hose ngazirere nyine mu ngo ahantu henshi kuko burya umugeni arahumanywa hari abantu baba batishimiye ko umuntu ashaka benshi cyane hari abatishimiye ko ibyo bintu umuntu abikora benshi ahubwo nakubaza hari ahantu waba waragiye bakaba baraguhumanyirijeho cyangwa hari umuntu waba ukeka cyangwa uvuga uti nasize iki nanyweye hano ubushera nanyweye hano umutobe nicyo kintu gikenera agahinda naritwararitse kuko ibyo bintu bari barabimbwiye bati ubukwe barabwica kandi baranaburogeramo kirinde kugenda uryagagura ugira uti nta hantu nariye ngo mvuge ngo barabimpaye mu biryo naho nanyweye naritwararitse nabaga ndi hano mu rugo nta hantu njya hano mbonye ikiraka nkagenda nkagikora nkagaruka sinyarya mu gasozi ndi kwibaza nyine ibi bintu biri kumbaho nanjye ndabona ari amayobera n'ukuri cyacanze ndi kwibaza icyo nzira icyaje ntawe ugisubizayo Samantha ariko nta bigeragezo bitarangira naho nariye mvuga niho babahaye ariko ntaho none se ibintu byaje biti ibi ni ibiki Samantha umva ngo sobanura kuko mwaje gukura ntago Samantha Satani we uri mubi uri mu buzafasha n'ukuri abafite nimero ya Samantha muvugishe man njye ubu nabuze n'icyo nkora wikiheba Samantha barira wikiheba nturashira mu mwuka urarwaye ariko wakira niba nabashe kugira icyo nkora nawe wakiheba nyine birumvikana barambwira ko utivuza narivuje byaranze none se ndindiriye Imana ndindiriye umunsi wanjye ngaho basinye mbabarira nyine nk'uko bivuze byizere yirindire wizeye kandi uwizeye wese arakira sibyo mu nzira zose ahubwo ikintu dushaka kumenya nimba baraguhumanyije umuntu yakamenye ngo ese kwivuza byaba bihagaze gute yaba arangahe nibyo wenda ntazi naho abaganga bo barahari wenda n'amafaranga nyine wenda no kwifashisha inshuti n'abavandimwe icyo navuga nyine bino bintu abantu mudukurikiye ni ibyago umuntu aba agize umubiri urahinduka udutunguye rwose ni ukuri abantu muzi gahunda y'ubu bukwe harabura icyumweru kimwe cyonyine ikindi tugataha ubukwe urumva ko ari ibibazo kugira ngo umuntu arware muri iyi minsi ya nyuma ahubwo igikenewe abantu wese mwakoze ubukwe cyangwa mwabutashye usaba amafaranga pe kandi menshi hari aho wenda bagejeje bakemura ibibazo byo mu bukwe ariko iyo hajemo uburwayi biba ibindi bintu biba bisubiye inyuma n'amafaranga bayiyongereye byibura mumfashe abafite nimero ya Samantha mumuganirize nubwo waba utagiye kumuha amafaranga umuganirize uko kwiheba kugabanye kuko uko urushaho kwiheba niko noneho unacika intege no mu mubiri ukagenda uremba ikindi buri muntu wese ndabizi ko ari abantu benshi mwagize umusanzu kuri Samantha kandi munini ariko uyu ni wo munsi cyangwa se ibi ni byo bihe byiza byo kumufasha noneho ndakeka biza bari bwo bwa nyuma mumufashije mu bibazo ahubwo azaba yinjiye mu bisubizo ariko Satani nawe ntatwemerera ko duhora twishima ahubwo ahora atega imitego aho tugiye kwishima urumva Samantha ari mu byishimo agiye gushyingirwa ariko nyine na Satani abakaniye amaso kandi n'abanzi ntibaba baryamye rero buri muntu wese
wagira icyo agira, iyo mvuze kugira icyo waba ufite ni ukuri wafasha Samantha. Ntabwo nzi amafaranga ngo nangahe, wenda turaza kugerageza gushaka umuganga cyangwa umuntu tubazaho umuvuzi wa gakondo tumusobanurira ikibazo afite, wenda niwe uzatubwira amafaranga arangaye. Ariko umuntu wese ubona kino kiganiro ni ukuri kugira ngo ubukwe butahe Samantha akeneye kuba yakize, kandi kugira ngo akire twese turabigiramo uruhare, twese tumukunda, twese dukunda gufasha twabigiramo uruhare agakira, kuko n'ubundi ubukwe ntabwo bwapfa, kuko ibintu byose ubukwe bugeze hagati pe, namwe mutekereze murabyumva. Rero mwese mudukurikiye dutabare, ubu none ni nko gutabara, dutabare ubuzima bwa Samantha ndetse n'ibirori bye birangire. Ni ukuri ye niko mbyumva. Ariko Samantha nawe nyemerere ijambo ryo kwiheba ngo urapfuye bigabanye, sibyo? Bigabanye, ntupfuye, wageze kure kurutaha, ubu waciye mu nzira nyinshi zikomeye ariko wazivuyemo kugeza kuri uyu munsi. Yego umwana wawe ntukibasha kumwonsa, birabaje gucutsa umwana igihe kitageze, birababaza pe, ariko nyine byibura kuba ugihumeka bishimira Imana kuba nyine batarabikoze ibyo bagukoreye ngo uhite urangira. Hari impamvu utahise ushiramo umwuka, rero ariyo mpamvu uri muzima. Izere basi ko bishoboka ko ugomba gukira, kandi ugomba no gukira, sibyo? Umwana wawe azajya anywa amata, nyine ubuzima ubayemo n'umwana arabumenyera, azihangana. Ikindi Gilbert, ndaje muhamagare mwohereze ifoto y'uko umeze, nawe abone ko ibintu bikomeye agomba kuza byibura akakurwazaho iminsi mike, sibyo? Akadufasha no gushaka aba bantu bavura, tugashakisha no kuntu abantu bagira ikintu batangaho umusanzu. Urabinyemereye? Ikiraho kurira, wumve ko kuba ukinahumeka ari imbaraga z'Imana, kandi ugomba kuzakora ugasoza ibirori byawe. Umugabo agomba ndamuvugisha se, abakurira hafi wa mugana wo gutekera utwo turyo agufasha n'umwana. Hanyuma imyiteguro izakomeza, ubukwe buzaba, ibintu byose bizagenda neza, ariko ugire kwizera muri wowe, wizere n'abantu ufite. Se nta nshuti ugira, kuki utizera basi no mu bantu muziranye uvuga uti byibura kana kari icyo bamufasha. barahindutse Keza, Barahindutse nibyo, ariko si bose. bwira umuntu ikibazo akakubwira ngo urabeshya, ahubwo nakubwira ibye, sibyo? Ariko byibura gira icyizere cy'ubuzima. Nta umuntu yagira Imana itakura umuntu, ariko wowe wizere, urwara ariko uvuga uti nzakira. Naho nuvuga ngo ndapfuye, uzi ko rutangiye kuraga uvuga ngo bagusezerera abantu usaba imbabazi. Uzi ko ariko dore imbogo byagenze, nawe yakoze ikiganiro asaba imbabazi gutyo bikarangira agiye, burangira bivuze ngira ubwoba, ukajya uvuga ari amagambo. Hari igihe umuntu avuga ikintu ukakiyaturiraho, urarembye ariko ukomera mu burwayi bwawe, komera mu kuremba kwawe, imbaraga zawe nkeya. Ahubwo nimba hari ikintu wumva babwira abantu badukurikira, wakibisabira, wakibabwira, ariko humura. basengere, Gusengera banafashe mbona uko nivuza nyine, nzabashimira, Imana izabaha umugisha. ni ukuri ko ibyo uvuze byo nibyo, aho bari bagusengere, ubufasha ubwo aribwo bwose, ari imbaraga z'amasengesho. Ibi bintu bikora mu myuka mibi. Wavuze ngo ntago nta hantu wariye, nta hantu wanyweye, ariko ntago ibintu bigikorwa ngo wariye, kuko nyine umuntu, iyo umuntu ashaka kuguhemukira abona mutari kumwe atakubona ngo agaburire, hari n'ibyo bohereza. Ibintu ni ibintu by'amayobera utamenya, ariko buriya igihe cyawe kitaragira kiba kitaragera. Niba Imana yaranditse ko Samantha agomba gukora ubukwe, n'ibyo byose byazaba bwarabaye. Rero ugomba gukora ubukwe mu izina rya Yesu, tukabutaha bimeze neza, tukazaza kubasura mu rugo tuje kubahemba n'ibiki byose, sibyo? Yego, ahubwo ikintu gihari ni umutware nawe agomba kubimenya, akaza akaba muri wenda nk'imigwamo y'iminsi 2 hano, tugashakisha n'ukuntu ubwo bufasha bwaboneka bw'amafaranga, ukoroherwa agasubira nawe mu myiteguro ye. Naho ubundi rwose tumva ariko byagenda. Ikindi ukomere, nanjye ndaje ndasiga wenda nguhahiye utuntu nsigaye nutetse, ndabona hanze hari imbabura, nsigaye hari amakara hari, ndahahara ku kabutike nsigaye nkutekeye wenda uturyo, uraza kwandara wenda umwana ndabona bamutwaye
ashobora kuba yasinziriye baramuhetse, urye wenda umire dukeya ushoboye n'umwana wenda umugaburire uryamye, ariko nyine mbabarira ukomere mu kigeragezo ugihagararemo wemye, sibyo? Icyo nzi cyo nawe ugira abantu kandi twese tugira inshuti, ntabwo umuntu yaba ameze gutya ngo twe kugufasha mu mbaraga zacu dufite. Kuri iki kiganiro abantu muze kukireba ntabwo byoroshye, turaza gushyiraho nimero za Samantha, ubasha kukibona abibashije cyangwa abyemera yaza kumuvugisha, akaza ukareba icyo hari icyo wumva wamufasha wamumarira, cyangwa se no kumusengera kuri telefone nta kibazo, hanyuma ukamuvugisha mukavugana, kuvugana bibasha, none ibyo adashoboye ni ukugenda no guhaguruka no gukura, ariko kuvuga byarabibashije. Ndumva rero ari ibyo, nagana ku musozo, hanyuma nkagukorera utwo tuntu hakiri kare, ndabona imvura yenda no kugwa, nkajya guhaha utwo tuntu ngasiga ntugutekeye, noneho ubwo ndahita mpamagara umutware wawe musobanurire, bikunze ejo bikunze akaza ejo cyangwa uyu munsi, nanjye naza kumureba tugashaka uko tubigenza, sibyo? murakoze. Reka rero mbashimire mwese, mwabanye natwe, ntabwo byoroshye, ntabwo biba byoroshye, ubuzima niko bugenda, ubuzima turishima tukababara, wateganya kwishima ugahita ubabara, nyine ni iby'isi n'ab'isi, ariko icyo nari nkoze no kugira ngo musure menye uko amerewe, namwe mudukurikiye mubimenye, kuko nzi ko muri benshi kandi mumukunda. Samantha mwana mubaye hafi, rero impamvu ni iyi, tutaherukanaga ariko sinari mbizi ko bigeze kuri uru rwego, njye nabimenye ejo. Rero nimudufashe, ni ukuri namwe mwifasha, ndabizi ko hari benshi murimo gukora igikorwa cyo kumutwerera, ni ukuri tunamufashe yivuze, tuzamubone muri ya kanzu y'abageni rwose asa neza. Reka dusoreza, tuzasubira mu kiganiro cy'ubutaha.